ngo yaman my people, it's your boy Ken the city hunter. Reka nizere ko mumeze neza. Reka wewe utarakora subscribe, utarakora share na comment ku biganiro byacu, ndakwingira kugira ngo ukore share, ukore subscribe kuri bino biganiro byacu tugena tuguhereza umunsi ku munsi ko bikeye nuko bwije. So kuri uyu munsi wa none ngo ufite top 10, ariko mbere ko nkubwira top 10 iyo uyu munsi ngiye kubanza nkubwire icyo bita isange campaign cyangwa se ni promotion imeze neza cyane ku bantu bakoresha smartphone za 4G, aho bakubwira ngo kubakira abashyashya baguze nyine batangiye gukoresha sim card za 4G, ahantu ushobora nyine kugura gigabyte 10 za internet ya 4G ukayigura ku mafaranga 5400, mu gihe ahandi ushobora gusanga bayigurisha 6600 bayigurisha ndi mafaranga ahenze, ariko fastnet barakubwira ngo na mafaranga 5400 bakaguhereza bonus ya mafaranga 500 ajya kuri balance ya sim card yawe. None kindi kintu cyagashya muri fastnet abaguzi nyine iyo uramutse uguze nyine kugera kuri giga 10 kuzamura uguze nyine sim card uguze internet ya 4G bagira gute bakongerera bonus ya giga imwe yanga y'amafaranga 1000 nyine bagira gute bagushira baguhereza kuri ki kuri balance yawe. Ni fastnet nyine itanga service za 4G hamwe na Afro News TV online YouTube channel. So kuri uyu munsi wa none rero nkuko bisanzwe mbafitiye top 10 imeze neza cyane ibyo nabateguriye nyine bigiye bitandukanye. Kuri uyu munsi ngiye kuguhereza the top 10 the richest abakire ba mbere hano mu Rwanda rwaje. Ushobora kuba wibaza uti ninde mukire wa mbere hano mu Rwanda utunze amafaranga menshi cyane. Mwanya wa 10 turasanga umugabo wa mwita Sina Gerard, bamwita Sina Gerard mwese murabize, ufite atroprise urwibutso afite atroprise urwibutso ruherera ara mu karere ka Gakenye hari mu ntara y'amajyaruguru uzamu kugi gisenyi nta mu rwo Sina Gerard, kuko yamaze kubaka izina hano mu Rwanda mpuzamahanga ndetse cyane cyane hano mu Rwanda hano iwacu. Sina Gerard rero niwe uza ku mwanya wa 10 mu bafite amafaranga menshi cyane. Sina Gerard ntandana kuri amafaranga usibye mu nganda ziwe zigeze zitandukanye zikora ibintu bitandukanye, harimo amandazi, harimo urwibutso, harimo agashya, harimo za wine, harimo ibintu byinshi cyane, imitobe, harimo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye murabizi, insenda zakunzwe cyane. By the way, uyu mugabo afite undi mwihariko yuko Sina Gerard ari umwe wateje umwe mu bantu bateje imbere karakarere ka Gakenye agateje imbere cyane mu rwego rwo hejuru, cyane ko bamwe mu benshi mu bakozi akoresha na abakozi bahehe na abakozi bavuka hehe bavuka hariya muri turaturere rwa Gakenye na Rulindo. Niwe rero uza ku mwanya wa 10 akaba atunze amafaranga agera muri miliyoni 34 z'amadolari. Miliyoni 34 z'amadolari ubwo ni ukuvuga ni miliyari 34 z'amafaranga y'u Rwanda. Ni ku mwanya wa 10, ku mwanya wa 9. Ku mwanya wa 9 tuhasanga umugabo amwita Kano Twahirwa Dodo. Bamwita Dodo ni umugabo uzwi cyane uramutsegeze muri gare zose za hano mu Rwanda ukavuga uti Dodo bahita bamwe. Nimvuga Dodo urahita wumva ibyo bita RFTC, urahita wumva Ritco, urahita wumva Jari Investment Company, no kuvuga ngo Dodo niwe nyirizino modoka zose mubona zanditseho Ritco, zino modoka zose mubona zanditseho RFTC na zino gare zose mubona almost ahantu wanango handitse gare hari gare yiparikamo imodoka yanditse ngo Jari Investment, iyo gare yose igize gute iyo gare zose zano mu Rwanda zi belong kuyu mugabo witwa Dodo. Murabizi yuko usibye kuba RFTC na Ritco hari n'izindi bisi zajyaga zambuka zivana Kigali zijya mu Rwanda zitwa Trinity, ira company ya Trinity nayo ni uyu mugabo witwa Dodo, akaba ni nyine ari na retired, akaba na retired nyine wahoze nyine mu ngabo za RDF, uyu nguyu nyine uwo bita Dodo Twahirwa. N'uri ku mwanya rero wa 9 akaba atunze amafaranga agera kuri miliyoni 48 z'amadolari, miliyari 48 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 8 tuhasanga undi mugabo bamwita Rusirare Jacques. Bamwita Rusirare Jacques. Rusirare Jacques
yatangiye afite uruganda rwitwa amaki uruganda rwa makin rwari uruganda rukora ibintu bya meble cyangwa se ibintu bijyanye n'ibikoresho by'ubwubatsi harimo inzugi amadirishya harimo intebe ibintu nyine nk'ibyo ngibyo noneho nyuma uru ruganda rwa makiruza gukura ruza kuvamo amekiklo murabizi yuko ameki amarangi ya ameki na amarangi akomeye cyangwa se amarangi tuzi hano mu Rwanda kuko ni umwe mu ruganda rwatangiye bwa mbere hano mu Rwanda rukora iki rukora amarangi ari amarangi ya kiya amekiklo rukaba rumaze kuba nyine uruganda mpuzamahanga rugiye rutanga ibikoresho bijyanye n'amarangi hirya no hino ugeze ari muri free zone n'usanga runo ruganda iyo ugeze muri uruganda uravuga uti cyakoze nguru ni uruganda n'abandi bose bagize gute baratubeshye uyu mugabo rero Jacques akabatunze miliyoni 60 z'amadolari ubwo ni miliyari 60 z'amafaranga y'u Rwanda my friend abantu bafite amafaranga menshi cyane tugende ku mwanya wa karindwi ntabatindiye hazaho uwo bita Makuza Bertrand Makuza Bertrand muramuzi yuko ari we ufite MPS Plaza ni imwe mu nyubako nini kandi ndende hano mu Rwanda iherereye hariya mu mujyano bita ku iposta inzu ifite inzu eshatu zigiye zigerekeranye ni inzu nyine nini uyu ngo bamwita Makuza Bertrand usibye n'icyo ngicyo Makuza twamumenye cyane cyangwa se yamenyekanye cyane kubera uruganda narwo afite hariya muri free zone rukora matera za Rwanda form kora matera za Rwanda form uyu mugabo rero nawe akaba ari we nyiri uru ruganda akaba ari we nyiri ya nyubako ya MPS Plaza ikaba yaratwaye amafaranga agera muri miliyoni 40 z'amadolari yose mu kugira ngo iranzu ibashe kubakwa ibe ihagaze neza kuriya ni Makuza nyine hariya mu mujyi muramuzi yuko Makuza aje kwitaba n'Imana mu minsi yashize Imana ikomeze kumereza iruko ridashyira uri ku mwanya rero wa karindwi mu batunze amafaranga menshi cyane nubwo ari nyakwigendera so Makuza Bertrand cyangwa se Makuza atunze afite umutungo baregwa muri miliyoni 75 z'amadolari miliyoni 75 z'amadolari aba ari amafaranga menshi cyane ku mwanya wa gatandatu ndakubwira uwo bita Mugisha Joseph nivuga Mugisha Joseph uri ku mwanya wa gatandatu leto mva Fair Construction ni company ikomeye ku rwego rwo hejuru imaze kubaka inyubako zigiye zikomeye hano mu gihugu cy'u Rwanda urugero wenda naguhereza hariho nk'urukiko urukiko rw'ubucuruzi ruherere hari Nyamirambo hariho niyanzu kwa tumuva ya Makuza nibo bayubatse hariho nyine ibintu bigiye bitandukanye imihanda iki zimwe mu nyubako zigiye zikomeye cyane iyi company niyo yagize gute niyo yagiye izubaka nimvuga rero Mugisha ureta wumva Fair Construction hano mu Rwanda uyu Mugisha rero akaba atunze miliyoni 150 z'amadolari ubwo nuvuga ngo ni miliyari 150 z'amafaranga y'u Rwanda Mugisha atunze nimba utarakora subscribe kugira ngo tujye ku mwanya wa gatanu kora subscribe kuri Afro News TV ukoreshe ukore na comment kugira ngo mukomeze kugenda muduhereza ibitekerezo bigiye bitandukanye ariko mbabwira nti mu buryo bwo kugira ngo ubashe gukoresha internet ikora neza kandi yihute igura n'amafaranga makeya cyane gura fastnet ubashe nawe kwenjenga insinsha ya 4G aho bakubwira ngo kubaguzi bashyashya ba fastnet 4G ushobora kugura giga 10 zimara ukwezi kose ku mafaranga 5400 bakaguha za bonasi y'amafaranga 500 wagura hejuru ya giga 10 bakaguhereza bonasi ya giga 1 n'amafaranga 1000 kuri balance ka tugende ku mwanya wa gatanu tuhasanga uwo bita Katarise koko uyu ni umugabo w'umukire ukomeye cyane ufite amafaranga menshi cyane ni pusitana simbuka urugero naguhereza nimba ugera i Kigali cyangwa se nimutembera i Kigali nubwo utaragera ni Kigali ariko ushobora kuba wumva inzu yitwa City Tower iyi City Tower rero ni inyubako ifite inzu zigerekeranye zigera muri 20 ni inyubako imaze kumenyekana kuko ushaka kurangira umuntu kugira ngo umuntu amenye ahantu herere mu buryo bumwe urambwira uti vayo nsange kuri City Tower ahita ahamenya ikindi kiniyongeyeho tukaza usibye kuba City Tower afite inyubako ya downtown hariya mu mujyi ndetse n'iri ya gare ya downtown hariya mu mujyi nayo ikaba ariye ni umugabo ufite share zikomeye cyane muri hoteli yitwa Marriott Hotel akaba afitemo share
nukumva ni umugabo nyine ewana mu bintu bijyanye n'ubwubatsi wabishoyemo amafaranga menshi cyane wabitakatanze koko akaba atunze miliyoni 235 z'amadolari niyo mafaranga atunze niwo mutungo ubarirwa cyangwa se niyo net worth yiwe miliyoni 235 bamwita sekoko. Ku mwanya wa kane tuhasanga uwo bita Egide Gatera. Uyu Egide Gatera ni umugabo ufite ibikorwa mu Rwanda hose. Ni umugabo wakoze amafaranga kuva zamani n'ubu akaba gikora amafaranga kuva zamani. Uyu mugabo nimvuga ni afite amafaranga ubyumve kuko niwe ufite ikitwa SP. Afite station zose za SP anose wananitse SP mu Rwanda station niye. Usibye ino station afite ibigega ibigega biranguza essence bya SP. Usibye n'icyo ngicyo afite Cargo Aviation uburyo bw'ubwikorezi butwara afite company ikora ibijyanye n'ubwikorezi mu ndege ibitwara ibikomoka kuri petroli ndetse n'imizigo igiye itandukanye. Nimvuga ana amafaranga ye aturuka ndakubwira Rwanda Mountain Tea afite inganda zikora ikintu kijyanye n'icyayi gicuruzwa mu mahanga ndetse na hano mu Rwanda. Umenye ko ibi bintu byose ari iby'uyu mugabo witwa Egide Gatera. SP Aviation Rwanda Mountain Tea n'ibintu bigiye bitandukanye agenda ashoramo amafaranga munzi ibintu bijyanye na magazi ya SP. N'umugabo rero ufite amafaranga menshi cyane akaba atunze miliyoni 260 z'amafaranga na amafaranga y'amadolari ariko nyine mu manyarwanda ni miliyari 260 z'amafaranga y'u Rwanda bakaba bamwita Egide. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga umugabo bamwita Rujugiro Tiberi Ayabatwa. By the way twebwe twakoze tuzi yuko nyine Rujugiro ari we mukire wa mbere kandi na n'ubu ngubu abantu benshi cyane nibyo bajyaga bibaza bati Rujugiro kuko uyu Rujugiro n'umwe mu bagabo bavuzwe cyane cyangwa se bamenyekanye cyane bitewe n'uko n'umwe mu bantu babashije kubaka inyubako hano zanamenyekanye cyane urugero nk'inyubako nka UTC murabizi ko UTC ni inyubako yamenyekanye cyane n'ubwo mu minsi yashize aje gutezwa cyamunara ariko nyine ni umugabo ufite ibikorwa bigiye bitandukanye hano mu Rwanda. Nujya ari Gikondo uzasangana bitango mu mudugudu wo kwa Rujugiro. Uwo mudugudu nuwe. Nuzamuka gatoya ugana ku irebero uzasanga inzu nini cyane ifite amabati y'umutuku aho ngaho akaba ari urugo akaba ari inzu yiwe rwose inzu iteye amabengeza. Usibye n'icyo ngicyo uyu nguru Rujugiro ayabatwa Tribeir afite uruganda mpuzamahanga rwa international rwitwa Pan Africa Tobacco. Uruganda rukorera Peace Horse. Rukora ku isi hose rukora itabi aribo bwitwa kuriya Pan Africa Tobacco. Usibye n'ibyo ngibyo Rujugiro afite n'ibindi bikorwa byinshi cyane yagiye ashoramo imari zigiye zitandukanye aho yagiye ashora mu bintu bijyanye n'icyayi ibintu bijyanye n'ikawa mu bihugu bigiye bitandukanye ariko ubu ngubu akaba ari umugabo utakibarizwa mu Rwanda bitewe n'uko yagiye ashinjwa ibyaha bigiye bitandukanye akaba yaraje gutoroka igihugu akagenda ariko n'umwe mu bagabo afite amafaranga menshi cyane. Rujugiro rero umutungo ukaba ubarirwa muri miliyoni 350 z'amadolari urumva ni amafaranga nga menshi cyane. Atugende ku mwanya wa kabiri. Uyu mugabo arakomeye. Uyu mugabo ni kirangirire. Uyu mugabo isi yose iramuzi. Uyu mugabo unuruhinja rukivuka rubaruzi izina ryiwe. Uyu ni umugabo w'ikirangirire, ni umugabo ufite amateka akomeye cyane, ni umugabo wubatse ibigwi wavanye igihugu akijyana ku rundi rwego. Nta wundi reka muvuge mu byubahiro bimugomba His Excellency Paul Kagame. Our president His Excellency Paul Kagame niuza ku mwanya wa kabiri mu bantu cyangwa se mu bakire bakomeye hano mu Rwanda. Afite share muri Bank of Kigali. Afite share muri Bank of Kigali ubwo Bank of Kigali yashiraga imigabane ku isoko nibwo yaguzemo share muri 2011 aza kuguramo share. Perezida wa Repubulika afite share mu cyo bita Crystal Ventures murayizi ni like company cyangwa se like group ibamo ibintu bigiye bitandukanye urugero harimo nk'Inyange, Inyange murayizi ni uruganda rukora ibinyobwa, Inyange harimo NPD, hariyo Rio Construction, harimo Isco, harimo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye, Bourbon Coffee, harimo ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye byose bigeze gute bihuriye muri Crystal Ventures. Ibi ngibi rero ni ibintu byinshi
bigiye bitandukanye nyine bigenda nyine byinjiza amafaranga agiye atandukanye. Ibingibi rero akaba byo bimuhereza kuza ku mwanya wa kabiri, akaba atunze miliyoni 500 z'amadolari. Ikindi nakwibutsa ko urabika ko muri top 10 twakoze aba perezida batunze amafaranga menshi cyane muri Afurika, yaje nabwo ku mwanya wa gatanu aho atunze miliyoni nyine 500 z'amafaranga y'amadolari y'Amanyamerika, ngo manyarwanda ni miliyari 500 z'amafaranga y'u Rwanda. Reka tugende ku mwanya wa mbere. Uri kwibaza uti se ninde muntu urusha perezida wa Repubulika amafaranga, ninde muntu ushobora kuba yarusha nyakubahwa w'igihugu, umuyobozi w'igihugu, umugabo wa mbere mu Rwanda ndetse umugabo ukomeye cyane mu Rwanda no ku isi hose, ninde muntu waba umurusha amafaranga? Ibyo bintu urimo kwibaza. Turi kumwe na Fastnet 4G internet, bakubwira bati gura jige 10 zimara ukwezi kose ku mafaranga 5400 ubashe kubona bonus y'amafaranga 500 kuri sim card yawe, cyangwa se nugura hejuru ya jiga 10 ubashe kubona balance y'amafaranga 1000 na jiga imwe. Ni Fastnet, Afro News TV online YouTube channel, it's your boy Ken the city hunter. Number 1, ufite amafaranga menshi cyane ni umugabo mwita wa Italy Nico Alexis. Uyu mugabo ntago mu Rwanda hano tumumenye, ntago se ntago tumuze, ariko ni umugabo wavukiye hano mu Rwanda ariko aza gutangira gukorera business ziwe mu gihugu cya Congo. Mu gihugu cya Congo kuko niho yize amashuri, yize primary igana secondary, aza no kwarangiriza kaminuza. Uyu ni umugabo rero waje gutangira gukora business ze hari mu gihugu cya Congo, aho yakoraga business yanye n'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro, amabuye y'agacimba n'amabuye y'agaciro ni zahabu n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu mugabo Alex Nico Rwaitare niwe muntu wa mbere waje gukora uruganda muri Afurika rwitwa Texel, rukora telefone zigendanwa rwa mbere mu Rwanda. Ngira ngo telefone zitaraza ari telefone mwajyaga mubona zanditse ngo Rwanda Cell, zanditse nyine Rwanda Cell, zari telefone nyine zino zitaraza dusanzwe tumenyereye. Uyu ni umugabo rero waje kugira gute, waje kubasha kubaka urwo ruganda rwa Texel, arwubaka mu gihugu cya South Africa, ariho yagize gute, ariho yaje kuva muri Congo nyine ajya gutura. Usije n'icyo ngicyo, niwe mugabo wa mbere muri Afurika wabashe kubaka uruganda rukora imivinyo yamamaye ikagera ku rwego mpuzamahanga. Numwe mu bagabo babashije kwicara ku meza mwe n'icyamamare Nelson Mandela ubwo bataga nyine runo ruganda rwe rukora umuvinyo narwo ruherereye hariya muri South Africa. Impamvu tutamuzi nuko nta bikorwa byinshi cyane afite hano mu Rwanda, ibikorwa byinshi akaba bifite hirya no hino muri Afurika ndetse no ku isi, cyane cyane muri Congo ndetse no muri South Africa. Uyu mugabo rero akaba atunze amafaranga agera muri biliyoni cyangwa se agera muri miliyari 3 z'amadolari. Ubwo ni uvuga ngo ni biliyoni na biliyoni z'amafaranga y'u Rwanda. Bamwita Rwaitare Nico Alex nuza ku mwanya wa mbere. It's your boy Ken, Afro News TV. Reka nizere ko murakomeza kuduhereza ibitekerezo n'ubwunganizi, zimwibuka gukora subscribe, share na comment kugira ngo dukomeze duhane ubwunganizi. Afro News TV, it's your boy Ken, the city hunter.